Tugiye kwiga rero kuri iteme. Iteme ivuga ibimenyetso byerekana ko uwo mwubatse inshuti yawe magara. Inshuti magara ni ukuvuga ami intime. Kuba ari uwo mubana ari ton ami intime. Nibyo tugiye kurebaho. Kuko kenshi abantu biyemeza kubana ariko batazi igikurikiyeho. Kubaka biri mu buryo bubiri. Hariho kubaka rero mu buryo bw'abantu busanzwe batizera Kristo. Aba bantu nta kindi kintu bagenderaho, nta n'irindi hame baba bafite rishobora kuba ryabangama ku kintu runaka, cyangwa bavuge ngo hari ibindi bintu bagendera baba bari aho gusa nta kindi. Noneho hariho n'abubaka mu buryo bw'ubumana, aho abantu babiri bose bahura bakijijwe barakiriye Yesu, abantu buzuye umwuka wera kandi bakaba bahuje umutima, ndetse ubuzima bwabo bukaba bwubakiye ku rufatiro rwa Kristo. Iyo abantu bakiriye Yesu rero baba bafite umwuka wera, baba bafite amategeko y'Imana, baba bafite kumva ijwi ry'Imana. Umuntu wese aba afite kubaha Yesu. Noneho hariho ibyo akora kubera Yesu, hariho ibyo akora kubera ko umwuka wera yabimubwiye. Aba bantu rero baratandukanye. Hanyuma turebe ubucuti ni iki. Tugiye kwinjira muri definition noneho y'ubucuti kugira ngo tubyumve neza. Icya mbere ni ubwiza bw'umubano, kandi bihuye n'uburyo aba bana bombi bacunga neza uburyo bwo kwifunguriranamo imbere, ndetse no kwegerana birushijeho. Harimo ikintu kibanga kitazwi n'abantu bose cyitwa gufungurira undi umutima. Abantu bashobora kubana ariko umwe adashaka ko undi amenya ibiri mu mutima we. Rero kuba inshuti cyangwa kuba ami ni uko habaho gufunguramo mu mutima. Hanyuma icya kabiri twabivugaho ni umubano wa hafi kandi udasanzwe na mugenzi wawe. Mu buryo butatu kandi. Ukuntu ubana na mugenzi wawe bwa mbere mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'ubugingo no mu buryo bw'impwemu, kandi bigahinduka urukundo rwimbitse. Urukundo rwimbitse no kuvuga ruri profond. Kuba inshuti y'umuntu mu buryo bw'umubiri, abantu babana ari umugabo n'umugore, hariho amabwiriza abigenga. Nuko wewe ugomba gutanga umubiri wawe ukawuha mugenzi wawe, akaba ari wowe uyobora. Bibiliya ivuga ko umubiri wawe atabara uwawe. Hariya mu gihugu cy'iwacu iyo basezerana, iyo amwambika impeta aramubwira ngo nguhaye umubiri wanjye. Ni ukuvuga ngo ntago aba ari uwawe rero, aho wawe utanze, aba ari umubiri wa mugenzi wawe. Rero ni umubano udasanzwe, aho umuntu atanga umubiri kandi ugatanga n'ubugingo. Gutanga ubugingo, ubugingo ni igice kibamo amarangamutima, ni igice kibamo urukundo, ni igice kibamo umunezero, ni igice kibamo umubabaro. Mbega kunezerwa, kubabara, byose uba wabimuhaye. Ariko hariho abantu babana akaba yababara mugenzi we ntamenye ko ababaye, akabimuhisha rwose ntasobanukirwe, cyangwa se akanezerwa ariko akabigira ibye. Uwo rero ntago ari umubano w'ubucuti. Iyo muri inshuti, iyo mukundana, iyo muri abami, iyo unezerewe uramubwira uti ndanezerewe, ndumva nezerewe, numva cyangwa se ndumva mbabaye. Hari igihe rero ubwira umuntu ngo ndumva mbabaye, akamera nk'aho nawe bimubihiye cyane, kandi cyangwa adashaka kubyumva, cyangwa akumva kugira amagambo menshi. Ariko iyo muri ami, agomba kwakira izo santima zawe. Hanyuma mu buryo bw'impwemu, impwemu ni igice kigenzurwa mu buryo bubiri. Hariho igihe kiba kigenzurwa n'Imana, hari n'igihe kiba kigenzurwa na Satani iyo umuntu adakijijwe. Ariko iyo umuntu yakiriye Yesu agakizwa, abagenzurwa n'Imana mu buryo bw'impwemu. Iki gice rero mugomba kugisangira.
Niba umwe atera haleluya undakikiriza ngo amen. Niba umwe ateye indirimbo undakikiriza. Ibi bigaragara he yo mugiye gusenga mugiye kuryama cyangwa se mubyutse. Cyangwa niba mugiye gusenga umwe agahagarara ashima Imana undakumva nibyo. Rero kuba ku bushuti muri ibi bice bitatu nabyo ni ngombwa cyane. Aha, urero tugiye kureba noneho ibyo bintu byitwa ubushuti magara ni ibiki? Bigenda gute umuntu amenye ko mugenzi we ari inshuti magara? Kuba inshuti magara twabivuze nuko umuntu aba ari ami intime, nuko buri wese ashobora kwinjira mu cyumba kibanga cya mugenzi we. Aha niho rero nshaka ko tuvugaho tukareba ibimenyetso ni ibiki bigaragaza yuko umuntu yagukinguriye umutima winjira. Nuko mumarana umwanya, ugomba kumushakira umwanya. Ntuhore uri busy, ntuhore uri kwiruka, wagiye wagarutse, ariko kwicarana nawe ugasanga ntabibaho. Kandi mubana. Aha ngaha rero il faut faire attention. Niba ushaka kubaka ubushuti n'umuntu, birasaba yuko aka gace ukamuha uyu mwanya. Kandi uyu mwanya urabura cyane ku bagabo. Ariko n'abadamu bisigaye bihari kuko abantu bose basigaye bajya gushugurika basigaye bajya gushaka amafaranga. Ariko uyu mwanya mugomba kuwushaka wo kubana mwanya. Hanyuma icya kabiri hari ikintu bavuga ngo ni ukwimena inda n'ugufungura ku buryo mugenzi wabamenye ibintu birimo imbere. Aho nibwo muba muri abamenti. Ukamuha amakuru yose n'ayibanga. Buriya mbabwire iyo umuntu afite telefone yashyizemo password mugenzi watazi ntabwo aba ari inshuti magara kuko afite utuntu amuhisha. Kubera icyo ashyiramo password? Kuki madame atazi iyo password? Kuki umugabo atazi iyo password? Rero ntabwo ubwo mushobora kuba muri ambientime hanyuma ngo umuhishe. Iyo muri ambientime umufungurira aho ngaho muri icyo cyumba. Hanyuma ayo makuru yose arimo nawe akayamenya. Niba ari uwagushuhuje ukabubizi. Niba ari uwakuramukije ukabubizi. Kandi n'ayo mazina nayo arimo akamenyekana. Abana bajya banseka amazina aba muri telefone yanjye. Abadamu ngira ngo namwe bijya bibabaho. Iyo umuntu agufurunisa imboga umwita imboga. Iyo agufurunisa ifu umwita ifu. Niba kudodera imyenda mwamwita imyenda. Ariko hari handi mazina burya atemewe muri telefone mu by'ukuri. Hariho uwo nabonye bari gushwana ngo yamwise donc iwacu umurenge sako ni microcredit. Yamwise ngo umurenge sako iryi zina rya madame. Bisobanuye iki? Ko ahora amubwira buri gihe ngo zana amafaranga. Zana amafaranga. Umugore arababara ati ngende umurenge sako. Hariho amazina aba ari muri telefone ariko muri telefone yawe nta wundi musheri mu by'ukuri ukwiye kuba. Nta wundi muhani usibye uwo muntu mubana uwo nguwo mwicaranye. Nuko rero hariho n'ibindi bigaragaza ko muri inshuti magara ni ikintu cya tendresse. Ni ikintu cy'urukundo ariko kirimo n'impuhwe no kwitwararika no kumva ko mugenzi wawe muri kumwe. Iki cyitwa tendresse ni ubushuti, ni amitié, ni amour, byose biba birimo. Harimo rero kugaragariza mugenzi wawe ubwuzu muri aya magambo ngiye kuvuga. Harimo urakoze iyo agukoreye ikintu cyiza uramushimira. Kandi hariho n'ahandi umushimira. Hahandi nyine muba mwiherereye. Hahandi agukorera ibindi bintu byiza byibanga ubukwiye kumubwira ngo merci beaucoup. Hanyuma ukamubwira ngo uri mwiza. Uzi ko hariho abagabo badafite umwanya wo kureba abadamu babo mu maso. Kubera ahora ari busy abyuka agenda akaza yarushye agahita aryama mu gitondo akongera akazinduka. Ntafite umwanya wo kureba madamu mu maso. Habe nubwo yarwara n'ibiheri ntababizi. Wakagombye kuba ubizi kandi nawe abashaka kumenya yuko wabibonye. Si wari uzi yuko afite agaheri hano? Ugasanga ntabyo uzi.
ariko abantu babyutse mu byukuri bakwiye kurebana mu maso, babakwiye kurebana mu maso ukamubwira uti yo ako kantu kaje mu maso nagaki wakabonye, mbega wagize umwanya wo kumureba. Hanyuma kumubwira ko aberewe, rero abadamu barabikunda cyane, uraberewe nako nta kantu keza ku bantu bakundana, ku bantu bafite ubushuti magara. Hanyuma kumusekera, surira. Abadamu kenshi baratwigisha ngo mukore akeye, ngo naza, ngo haguruke, ngo umwakire. Ariko kwakira umuntu udaseka ntabwo biryoshye. Wewe uramusekeye iwe akomeza ameze ngo birabishye. Niba gusekeye nawe musekera, kandi ni kumusekera kumutwengera. Ntabwo bisaba ngo hari ibintu bitwengeje. Oya, ariko ni akantu kagaragaza uburanga kaba ari keza cyane. Hanyuma kumuha serivisi nako ni akantu keza kaboneka mu bantu b'inshuti magara, kumva ibintu wabimukorera. Hariho rero abagabo, abadamu twe baba biga ati abagabo banyu mukwiye kubakorera ibi, ariko umugabo nawe ntiyumve ko nawe yabimukorera, kandi kubimukorera nawe ababishaka. Kumuha impano, ni byiza kumuha impano aho muba muri amiyetimu, kandi ugomba kumenya ibyo akunda, kuko ushobora kumuzanira bombo kandi atayikunda ntago rero aseka. Bisaba ngo umenye akunda iki hanyuma ujye ukimuzanira, kandi ntabwo bisaba ikintu kinini, akantu kari simple, akantu gatoya. Hanyuma kumukingurira umuryango, twabivuze, kumuzamura kuri esikariye. Nk'hariya hari esikariye yakagombye kuba, hari ukuntu bamukoreye protokole nk'umuntu w'umuwami wawe ntaze kandi zino karuziranyerera. Muze gucunga neza murebe abasheri banyu bataza kwikubita hasi. Kumusohokana nk'ubu ngubu mwaje hano ni byiza cyane, ni byiza, ariko muzanabikomeze, mujye n'ahandi munywa agafanta, kandi mutari kuvuga ibibazo, mutari kuvuga ngo reka twige iki kibazo kimeze gutya, reka n'iki nacyo tukige. Oya, gusa mugende mubwirane ko mukundana, kandi kumubwira ngo je teme ntabwo nta procedure bisaba, ntabwo bisaba ko uba wabiteguye, ni ibintu bya buri kanya. Iyo abantu ari abafiance babwirana kenshi ko bakundana, bahagera mu rugo bikabura, ariko ugomba gukomeza. Bya bintu bita kudraga mugeze mu rugo noneho niho biba bigezweho cyane, kuko nibyo bikomeza bizamura urukundo rurimo hagati muri mwembi. Hariho utundi tuntu twiza, kuba mugenda ukamufata mu kiganza. Kenshi abagabo bajya imbere, abadamu bakajya inyuma. Sinzi niba mwari mwabibona. Umugabo aba ari imbere, umugore ari inyuma. Yagera imbere akabona nk'akantu agahagarara, ngo zi hariya ngo ko twigeze kuhatura, ngo hariya ngo twari tuhatuye kera. Umugore akitegereza ati uriya musozi urawureba, ati buriya hari hameze uko. Byarangira akongera akajya imbere. Hariho uwo twabaje tese kubera iki ujya imbere madamu akajya inyuma, ngo mba ngenda yewe ndinda umutekano, ngo ndeba hakandagira ngo kugira ngo atagira ibibazo. Bibaye ari ibyo byaba ari byiza, ariko kugendana muri kumwe biranezeza. Ibindi ni karese, kumukoraho ntabwo bisaba gusa ngo mube muri mu cyumba, nubwo mwaba muri mu bantu kumukoraho ntacyo bitwaye, upfa gukoraho nyine ahantu hatari buteze ikibazo mu bantu. Kumukora ku kiganza, kumukora ku itama, kumubwira ko umukunda ni byiza, byubaka ubushuti, sibyo? Kumuhobera ukamufata umwanya utari mutoya. Hariho abantu bigeze bambwiye ati umudamu yarambwiye ati mfite ikibazo, tese kimeze gute? Ati umugabo wanjye yahoberanye n'umuntu bamara umwanya amufite, icyo cyari ikibazo cyari cyate. Rero madamu ashaka kumuhobera kandi mukamara umwanya. Sibyo? N'abagabo kandi nabo baba babikeneye. Nuko kumufata ukamuzengurutsaho amaboko nk'ubusanzwe ahagaze, ukamuzengurutsaho amaboko n'utuntu twiza abantu bakorerana, hanyuma bikagenda neza. Hanyuma ikindi kibikomeza ni ubusabane,
kuba akeneye ikintu akeneye help ukamufasha kandi ubwo bucuti mukaburinda n'utuntu duke narindi kuvuga mu kubijyanye n'igipimo cy'ubucuti aha rero bisaba ngo umenye se ibyo mwebwe mukora ni ibihe kuko ntibisa mu ngo mukora ibihe ntimwibereyeho gutyo gusa nta kintu nake harabaduhugura bakavuga bati mbese gusomana ntago ari icyaha ari couple nk'ubu ngubu bavuga ati muhaguruke muhoberane ukabona umwe afite isoni afite isoni zo kumuhobera kandi none se ko afite isoni zo kumugwa mu nda noneho iyo biherereye aramuhakanira burundu noneho rero reka turebe ibijyanye rero no gusenyuka kw'ingo ibibazo bikomeye bituma ingo zisenyuka icya mbere kugira ngo urugo rusenyuke ni uko bwa bucuti noneho ntabwo babuhari rwa rukundo ya intimite ntayibihari noneho rero abagabo cyangwa abagore benshi barakundana ariko nti batari inshuti badakundana batari ami intime icyo kintu ni kibi niba mwariyemeje kubana nimukundane mu by'ukuri kuko iyo mudakundana bihita bijyana ahandi hantu hitwa mu gusenyuka ku rugo rero turebe ibintu bikomeye bijya bigaragara kandi biganisha mu gusenyuka ku rugo abantu bamwe bibereye aho nk'abantu batagira icyo bapfa bakaba bibanira gusa mu by'ukuri nk'abaturanyi abantu badafite ikintu na kimwe bapfa ni mwaramutse mwiriwe mumeze neza yego nta kindi niba bahuriye muri koridoro umwe acaho n'undi agacaho nta kantu na kamwe nta no kumukoraho nta no kumubaza uko yaramutse nta na kimwe ni abantu bibereyeho gutyo gusa kandi no mu buriri bariryamira nyine bakibyukira ni mushikira musaza nta kibazo gihari ubabonye ubabona ari sawa kandi nabo baba bumva ari ibyo nyine ariko ibyo bintu ntago ari byo ntago bashakanye babana gutyo hagomba kubaho relation zibahuza kandi buri gihe mwanya utari mutoya hanyuma hariho abahuzwa n'inyungu kuba umuntu yarakubonye akabona ufite amafaranga akaza ari yakurikiye nta kindi aba bantu nabo ntibashobora kuba inshuti kuko ntabwo yaje amukunda ahubwo yaje ashaka ubutunzi iki nacyo kirasenya ntago ari cyiza hanyuma hariho abana noneho ari abanzi bangana cyane ngo kuko nta kundi byamera bakiyaranja bagashaka ukuntu babigenza kandi bagera baba bari mu bantu bagaseka nyine bakamera nk'aho nta kibazo bahagera mu rugo bikaba fight bikaba intambara nyine murabona hari ukuntu byifasha bameze nka Korea y'Epfo na ruguru barabana kurepfo na ruguru se ntibabana ariko bibarindu bibari intambara hanyuma n'urugezo ingo ziri gusenyuka iyo ubashije kureba abandi bagiye bakora ubushakashatsi ushobora kubona imibare cyangwa se ibiharuro bigaragaza uko abantu babana ariko reka tubanze turebe ku myaka abantu uko bagenda babana n'uko bigenda bimera imyaka itanu ibanza abantu bagishakana mu myaka itanu ibanza urugo ruba ruri muri risk yo gusenyuka cyangwa urukundo rugakomereka kubera iki kubera ko mu by'ukuri bahura bataziranye ntabwo baba baziranye amakarakteri yabo ntabwo baba bayazi ni ukuvuga ngo wewe ufite uwakureze n'undi nawe afite uwamureze birashoboka ko wowe bakubwiye ko iyo bateguye bategura kuriya undi bakamubwira yuko bategura kuriya mushobora kubipfa bashobora kuba barakwigishije ko iyo abantu bari ku meza ntawe uhaguruka noneho undi nawe ntabyo bamwigisha akajya yihagurukira akajya no hanze bikazana induru karakteri rero ziba muba mutaramenyerana pe ariko icyo ntabwo kikwiye kuba impamvu yo gusenyuka ku rugo kuba utaramenya uko ateye ni ibisanzwe ntago ari wowe wenyine natwe twese niko byagenze ntabwo bikwiye kuba ari impamvu utekereza gusenya kuba ubonamo karakteri utari usanzwe uzi ukabona hariho ibintu utamenyereye kuri we
ibyo bintu bibaho muri iyi myaka 5. Noneho kurugarura biragoye bitewe nuko buri kantu kose mukagira umusozi muradramatiza watinze gutaha wambaye ibyo ntashaka ibyo bintu mukabipfa ngo nuko yatinze ngo yatinze gutaha ngo biya bintu yambaye ngo ntanubwo bishaka mu myaka nge yandodeshereje ikanzu iyo kanzu yari nziza ubu nibwo mbibona ariko kuko ntabishaka ndayanga ndanayibika hanyuma uzi ko Imana yabigenje yohereje umuhanuzi ariko mbabaza ubu ni ngombwa ko Imana itwohereza abahanuzi kugira ngo tworoherane yohereje umuhanuzi hanga ati ari kanzu baguhaye urayanga ati ibyo bintu kwiye kubyihana kandi Imana imbabari guhera ubwo natangiye kuyambara cyantangaje abantu barambwiye ngo uraberewe icyo kintu cyarantangaje yari imbereye ariko nje nigize nabi ngo ntayo nshaka muri iyi myaka 5 no gucunga cyane ntago biba byoroshye hagati y'imyaka 3 nini barongera bagatandukana kuko batazi icyo bisaba ngo urugo rukomeze rubeho baratandukana nyine kuko ntabwo azi niba mubwiye akamukariri waba batajyaga bamukariri ahita yumva yagenda hariho abantu bicara barafunze valise akaba ari hano ariko valise nayiteguye ati niyongera ndigendera abantu bakeneye kubaka urugo ku buryo n'abatandukanye bongera donc abantu baratandukana noneho iyi mibare tubona hano ni ya divorce 4 kuri 5 ubushakashatsi bw'abantu baba babikoze bagakora 4 kuri 5 bahita bongera bagashaka bahita bongera bakarongorwa cyangwa se bakarongora ni imibare umuntu ashobora kubona nahandi ndumva presentation yanjye arahangaha igarukiye ndabiforiza kubaka ingo nziza kandi mugerageze mwubake intimacy hagati yanyu Imana ibahe umugisha tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bigaragaza ko mwubakanye ari inshuti magara cyambere no kuba musengera hamwe bigeze kutubwira ko abantu baba hano bagomba kuba hamwe mu mubiri mu bugingo n'impwemo hanyuma umuntu muba umuntu mubana ni byiza ko muba musengera hamwe mushobora gusengera hamwe abundi reka mbabaza iwanyu Imana irahaba tureke no gusengera hamwe iwanyu Imana irahaba ari ngiye tuvuga ngo ingo zarasenyutse zitarigeze zibaho twabonye ko imfatiro zo kubakiraho ari ebyiri ni ukubaka mu buryo busanzwe cyangwa mu buryo bw'ubumana ingo nyinshi zubatse mu buryo busanzwe gusa nta mana yabitangije rero kimwe mu bintu bituma urugo rwanyu rukomera no gusengera hamwe cya kabiri ni ukuganira ku ijambo ry'Imana ibintu byose bituma umuntu yubaka urugo rwiza Imana yarabyandikishije hanyuma ni mubisoma mukitoza kubyinjiza mu buzima bwa buri munsi muzubaka urugo rwiza cya gatatu ni ugufatira imyanzuro hamwe umugabo n'umugore muzashaka igihe mujye muganira ku iyerekwa n'icyerekezo mugomba kubakira mu rugo rwanyu hanyuma mwige gufatira imyanzuro hamwe ikindi ni ukumara umwanya muri kumwe madamu yabikomojeho ni byiza ko tumara umwanya munini turi hamwe hari kubera ikibazo cy'ubuzima hari ibyo nyambona umugabo akaba akora imuyinga umugore akora imakamba urugo ruri Bujumbura uru rugo mu by'ukuri numva ni amabura kindi kubera ikibazo cy'ubuzima bukomeye ariko ntirushobora gukomera mu gihe abantu batari hamwe mu itangiriro haravuga ngo Imana yaremye abantu kugira ngo babe hamwe babumwe hanyuma bakore imibonano mpuzabitsina hanyuma ikindi ni ukwakira abashyitsi n'inshuti z'iwabo w'umugabo n'iwabo w'umugore kwakira abashyitsi ni byiza ko byuka mu gitondo ugasengera abashyitsi
Kuko iyo utakira abashitsi beza wakira buzuye Satani. Ndabizi neza. Ni byiza kubyuka ugasengera abashitsi bari buzi wanyu. Hari umushitsi urari wanyu mukarara mujyana. Aye nigihe haza umushitsi uhetse Imana muri we. N'abakwanga nabo bashobora kuza n'abarozi. Niyo mpamvu ari byiza gusengera abashitsi. Cya gatandatu, ni byiza ko abantu basengera mu rusengero rumwe. Niba mwembi mukijijwe. Umwe yagiye gusengera hamwe undi yasengeye ahandi ntimushobora kuganira ku byo mwiza kuko mutari muri hamwe. Ntekereza ko abagize umugisha wo kuzana n'abagore babo cyangwa abagabo babo nimuva hano muraza kongera kubisubiramo. Ni byiza ikindi kimenyetso cya karindwi kigaragaza ubushuti magara n'uburyo bwo kuganira no kumenerinda mugenzi wawe no kumwinjiza hamwe batubwiye mu cumba cibanga. Icya munani, uburyo bwo kuganira ni communication. Hanyuma icya munani ni ukwinjiza mugenzi wawe mu cumba cibanga. Icya cyenda ni ukwiyemeza gukomeza ubushuti ukareka ibikunezeza wowe ukanezeza mugenzi wawe. Ni ukwiyemeza gukomeza ubushuti na mugenzi wawe hanyuma ukareka wowe ibikunezeza ukanezeza mugenzi wawe. Iyo tuvuze kureka ibikunezeza mu rugo kenshi haba arimo kwikunda. Urukundo rushobora kuba sansinike, akaba ari umuntu umwe uhora yitabwaho gusa undi nawe ugira ngo ntabyemerewe. Ariko ni byiza kwita ku kunezeza mugenzi wawe. Babwira akantu ntimuzakibagirwe, urukundo ni sacrifice. Subiremo, urukundo sacrifice. Yesu yaravuze ngo ibyo mushaka ko abantu babakorera aba ari mwe. Iyo bavuze ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ubundi umuntu wese aremanye no kwikunda. Noneho kugira ngo ukunde mugenzi wawe ni ukwigomwa wowe ukabimukorera. Nibwo byoroha. Naho ubundi kuva umwana n'umubebe ari mutoya mumusiga mu cumba agahita avuza induru kuko arashaka kwitabwaho mwese bari we mureba. Kwikunda biremanye natwe. Gukunda mugenzi wawe ni ukwigomwa wowe ibyakakunejeje ukabikorera mugenzi wawe. Nibyo twise nanone kwishyira mu mwanya wundi. Hanyuma ikindi ni ukwitangira mugenzi wawe. Kwitanga reka nshake urugero natanga rworoshye kumva. Ni ukwitanga ku kigero ushobora no kumupfira bibaye ngombwa. Kubera ko ntanga urugero ku badamu, aba yifuza kumva ko ari mu mutekano w'umugabo wiwe kandi yamaze kubona ko atarinzwe ahita guca amazi. Niko abadamu bameze, ahita ashaka ahandi. Niyo mpamvu uzabone abahungu benshi bakora siporo akaba afite hano haruguru hameze nk'ah'intare kugira, kandi abakobwa bakunda ibituza bimeze kuriya, ndabizi neza, kugira ngo nyine yumve ko ari protege. Hari n'abibesha bakagira ngo abantu baba bateruye bameze kuriya ngo bazi no gukora imibonano mpuzabitsina neza wapi. Ariko ni na byiza gukora siporo ukaba umeze neza. Hanyuma icya cumi na kabiri ni ukuba ku busabane. Kumenya ururimi rw'urukundo kuri mugenzi wawe. Niba ngira ngo mu byangoye na madamu natinze kumenya ururimi rw'urukundo, agahora rurekarama rimwe akavugana nabi. Kubera ko ijambo twapfuye ni BBC, umva narataha nkamusuhuza nkahita numva BBC, kandi we arashaka ko twicarana tukarebana tukavugana. BBC turayipfa nyivaho. Ariko kuko ntari bwa byumve navuye kuri BBC njya kuri computer. Nashobora kumara amasaha nka 72 ku mashini. Navyo turabifagira abivamo. Yigeze kumbwira ijambo riremereye, yarambwiye ati iyo ngiye kuryama ngenyine mba numva mpfuye ntananjye mu ijuru. Umva yararemerewe birenze. Ariko sinari nzi ko ururimi rwe rw'urukundo ari ukumuha umwanya wihariye. Kandi nawe urwanjye ururimi rw'urukundo rwanjye ntabwo yari aruzi. Ntabwo nshaka kuruvuga kugira ngo mutarumenya, ariko ndongo aho hantu hazana kugongana bikomeye.
Hanyuma ikindi ni ubwuzuzanye. Cya 13 ni ubwuzuzanye, kuzuzanye. Hari ukuntu umuntu yenda akagira ngo ibintu byose arabizi. Wapi? Imana ntiyakora ikosa ryo gufata ibintu byose ngo bishire mu muntu umwe. Ntiyakora iryo kosa. Kera nakuze seka ari uko nibagiwe gusa, natwenga ari uko nibagiwe, kandi nabyibuka nkumva nkoze ikosa. Noneho nshaka umugore utwenga kuva kwa mbere kugira dimanche, nkajya muyoza hajya uri muzima wabaye gute, ni gute umuntu atwenga? Noneho icyabaye ni iki? Numvaga nshaka umukobwa ari serieze udatwenga nyeneye. Nyuma yaho aho ntangiriye gukira nibwo navuze mana warankunze. Mu ibaze nk'abashitsi baje bagasanga sinseka na madame adaseka nkakore epfo ni yarugo. Ubwo rugo ninde yari kuruzamo? Noneho mutekereze abana bari kuvukira mu muryango w'abantu badatwenga bose byari kugenda bi. Ariko njyewe iyo nabaga nagiye gushimashima ibikomere meze nabi basanga madame aseka ntibamenye ko hari ikibazo kiri mu rugo. Imana yaragukunze iguha umuntu mudahuje karagiteri n'imero n'ibindi byose kugira ngo muzuzanye. Hanyuma umva mbabwira ikintu gitangaje. Hano ntabwo muri amakupure menshi, ariko tumaranye nk'igihe wenda nagenda amenye umwe uko ateye. Uzarebe abantu nk'abasangi bavuga byinshi cyane, baba bafite abagabo batuje bavuga bikeye. Umwe iyo yihuta cyane Imana ihita iguha frein umuntu. Noneho mva ikintu gitangaje nshaka ko mumenya uyu munsi. Ya karagita wakunda ujya gufiyansa kugira ngo akuzuze, iyo mubanye nibyo biguhindukira ikigeragezo, niko bigenda. Ni byiza ko twishimira ubudasa tukabwizihiza. Ni byiza ko twishimira ko tudasa. Imana iguha umuntu umeze nkawe ntabwo mwari kumarana kabiri. Ni byiza ko wishimira ko mudasa ukabyizihiza. Hanyuma ni byiza ko twumvikana ku burere bw'abana. Turi kureba ibimenyetso bigaragaza ubushuti magara. Abana bajya bateranya umugabo n'umugore. Nk'ubu abahungu bacu bazi ahantu bakandira, bazi ibyo basaba madamu, bazi n'ibyo bansaba. Noneho ibintu babona ko ngoranaho bahita baca kuri madamu. Kandi madamu nawe hari ukuntu abemereye ibintu atabanje no kumbaza. Kubera ko murabizi ko abahungu na ba mama bakundana cyane. Ibyo mvuze murabizi, niko mubyemera namwe. Noneho mama madamu nawe umva rimwe mba ntanahari agahita abaha abemerera. Kandi ngewe ibyo bintu yenda kuri ngewe mfunga cyane ngakanira. Muzi ikintu bisaba? Bisaba ngo tube turi inshuti na madamu kugira ngo twumvikane ibyo dukorera abana. Iyo bitagenze gutyo abana hari ukuntu baba. Ni byiza ko muba muri inshuti mukaganira ku burere muha abana. Twebwe twahisemo kuri ubu rimwe iyo tubonye umwa nako iyo tubishobojwe buri wa gatanu dukora inama tukumvikana ibyo tuzakora. Ibirenze ibyo twakoreye inama biragoye kubikora kuko buri wese azatanga raporo. Abantu bagifite abana bato rero adolescence nitangira nibwo muzamenya ko ibi mvuze bifite agaciro kenshi. Adolescence bari umuriro. Hanyuma ikindi mu gushaka umutungo no kuwukoresha hano bijya biteranya abantu. Ikindi ni ukuganira ku cerekezo c'urugo mu gihe kirambye. Kurinda ubushuti magara igihe bukagumaho igihe kirekire. Hano 18 ni uburyo bwo gukemura amakimbirane. Abantu batarakimbirana na rimwe kuva babanye, batarashwana na rimwe, abantu bumvikana ibintu byose ijana ku ijana, bataragira ikintu kimwe batumvikanaho. Nidusoza baze kundeba mbahe hage y'ubuntu. Ikindi cyubaka ubushuti cyane ni uguteza imbere ibyiza biri muri mugenzi wawe kuruta ibibi akora.
Hari umuntu numwe adafite afite intege nke yaba atari umuntu ukomoka kuri Adamu. Njyewe mfite intege nke nyinshi mushatse nazibabwira, nta nubwo nzihisha, nta nubwo ari ukwimena inda. Ni uko nzi ko mu bantu bangana nkamwe ntihaba habuze nk'undi muntu twahuza intege nke. Iyo mvuze aho natsinzwe rero nkavuga n'uburyo nahavuye, wenda byagufasha nawe kuhava, sibyo? Hanyuma ikindi twarebye kimadamu yakivuzeho ubwuzu, kumubwira ngo uraberewe, uri mwiza, kumuha serivisi, impano, kumukingurira umuryango. Tugiye kurebera hamwe tugana ku musozo. Mu kubaka ubushuti bisaba gutanga igishoro cy'umwanya. Reka nsubira inyuma ho gatoya. Ababyeyi n'urusengero hari igihe badutera confusion. Uva mu rugo bakubwiye ngo umugabo n'umwana w'abandi, ingo niko zubakwa. Nakubwira nabi uzajundika amazi, uzashyira amazi mu kanwa, ntusubize, sibyo? Hanyuma ntukabwira umugabo oya ashaka imibonano mpuzabitsina waba urwaye, waba urembye, waba ufite inda, sibyo? Hanyuma mu rusengero naho pasi agahita akubwira ngo urugo ni ijuru rito. Mumbwize ukuri, mwe mwasanze ari ijuru mutambeje? Mwasanze urugo ari ijuru? Niba ijuru tujyamo rimeze nk'urugo, noneho ku munsi wo kudusezeranya pasteri akihanukira ati uyu munsi mubaye umwe. Mbega ikinyoma! Kuba umwe ni urugendo. Mwibuke ko muri slide zabanje madamu yavuze ngo abantu benshi barakundana ariko ntabwo bari inshuti, n'abari inshuti si inshuti magara. Tubonye ibimenyetso 20 bigaragaza kuba ku bushuti, dushobora kubigira 30, twabigira na 50. Kugira ngo abantu babe inshuti, umwe ava hariya kuri extremita aho yarerewe n'ubuzima yabayeho, undi akava hariya, uko mugenda muhura mugenda muba umwe. Ariko ntabwo kuba umwe biba ijoro rimwe, ni urugendo. Niyo mpamvu imyaka 5 ibanza ni imyaka yo guhuza ingeso, ni imyaka yo kwemerana, ni imyaka igoye. Impamvu abantu bakuze bakundana ni uko bigera igihe bakemerana, akavuga ati umugabo wanjye ajya amarobe 5 niwo ubuha usuma, nzajya mbimucumbira, nta kibazo. Kwemeranywa mu ngeso, mugenda murushaho kuba umwe kugeza igihe mushobora gusa. Hanyuma ni ugutanga igishoro cy'umwanya, ugomba kuinvestisa, ni ishoramari. None reka mbabaza, iyo umuntu ashaka kwimbura ahatarimo, ibyo bintu birashoboka? Ubu hano kuri ku makaro twarota hari ibigori, hanyuma tukabyimbura tukabirya? Oya, bisaba kurima, kandi hari imirimo igoye yuzuye ugwiri, indi irimo amahwa, indi irimo bisaba majagu, ukazana ka kandi karimbura amabuye. None se niba yarakuze yarakomerekeye iwabo, afite n'icyitegerezo cya papa mubi, hanyuma cyangwa se mama we yari mubi, ugira ngo uwo muri muroroshe kurimamo? Sabwe haroroshe, ni igishoro, ugomba gushora. Hanyuma ubushuti magara ntibuhoraho, bisaba kuburinda. Iyo abantu bari muri fiyansaye, urukundo ruba ari 100%. Impamvu ngize gutya ni uko nzi ko fiyansaye ni ikinyoma nk'5%. Mwese muhura mwiteye parufe, muhema gahoro, ntawe ureba mu maso y'uwundi, ukagira ngo nimugerayo uzasanga ajya amagona narakara, azamarayo, azaba yakugejeje. Twebwe abagabo ho hari ukuntu tutari beza cyane, iyo agufiyansa aragustresa kugira ngo akwemeze kukuza, niwe iyo ageze mu rugo ni achievement, ahita ajya gukora ibindi, ahita ajya gushaka amafaranga, ahita ajya gushaka kubaka inzu, ntayongera no kukubonera umwanya. Urukundo leta ruva 100% rukagera nko kuri 50%. Hanyuma iyo umudamu yabyaye, igice kinini cy'urukundo gihita gikatira ku mwana. Umugabo
Nenye nabonye nabagabo bafuhira abantu. Kubera ko service yahabwaga ihita igabanuka. Asigara service minimum. Kuba umwe ni urugendo mwiyemeza kugenda. Noneho tekereza wa muntu urukundo rwagabanyijwe n'amakosa wamukoreye. None arabyaye urukundo rukatiye ku mwana, sibyo? Hanyuma afite na stress y'akazi. Kandi umugabo uwe ururimi rw'urukundo ni guhabwa service. Umuriro ntabwo uzaka. Tugeze ku bibazo byo kwiyumviraho kugira ngo dusoze. Hano ndasaba ko buri wese yiyumvira ari wenyine. Ibihe mumarana muri kumwe urabyishimira, utaha umukumbuye. Iyo muri kumwe uba wumva ariko ubuzima bwiza, cyangwa utaha kuryama unaniwe kugira ngo uhite usinzira. Hari igihe wumva umukumbuye. Hanyuma fata akanya wimvire kubigutera kutamukumbura. Hari umuntu aheruka kubwira umugore ngo ngomba nda ngo nupfa sinzogukumbura. Yari mubwiye numva pe. Nawe numva nari nabakiriye muri family therapy. Aho bigera igihe umugabo imbere ya pasiteri ukabwira umugore gutyo. Nigeze kujya gusengera ku musozi umwe mu Rwanda witwa Kinyamakara, mbona abantu baduze uwo musozi bikoreye amabuye, nkagira ngo hejuru bariho barubaka. Noneho ngeze hejuru mbona batangiye kuyamanurira mu mwonga bayatembagaza. Umuntu agafata ibuye, ubwo ni umugore wiwe, akavuga ibi byose yamukoreye agahita aritembagaza. Mana uko ntembagaje ibuye, uko ntembagaje umugore wanjye. Hari n'abatembagaza abagabo, hari n'abantu bagira amasezerano ko abagore babo bazapfa cyangwa abagabo bakarongorwa n'abandi. Ubwo buyobe burahari mu mashengero. Hari igihe wumva umukumbuye. Imibonano mpuzabitsina mukora iragushimisha. Bimwe mu bibazo byinshi abagore babajije ni ukuntu ngo abagabo ngo batangira ngo bagahita basinzira kandi agasiga umugore akibishaka, kubera ko wenda ari ikinishije igihe kinini ari muto, cyangwa amaze kuguta ku bandi bagore batanu, cyangwa mu bandi bagabo batanu. Ingingo irakomeye ndabizi neza. Mwebwe ibyo mukora birabashimisha. Niba uri umugabo udashobora gukora imibonano mpuzabitsina byibuze iminota itatu, uzajye kwa muganga. Aba ari ikibazo kitari cyo. Hanyuma ibitera kurangiza vuba tuzabyiga muri seminari y'abagabo y'ubutaha. Hari imishinga mufitanye ibyo muzakora ejo hazaza. Mujya mwicara mukaganira kuri proje. Kimwe mu bibazo abagore benshi babaza ni ukuntu batamenya imishinga y'urugo. Umugabo agatana imodoka mutumvikanye kuyigura, akakubwira ko afite n'ikibanza nabyo ukabimenya inzu igeze kure. Niba nta mishinga mufitanye, nta n'ubucuti mufitanye. Hanyuma wishimiye imiterere ye. Urumva Gervais yaratubwiye yashatse afite ibiro 40, wowe wari ufite 34. Kandi apima 1m87. Urumva yarafite ikibazo cy'imirire mibi. Hanyuma umugore wiwe babanye ava kuri 65 ngira ngo ahita agira 92. Urumva imiterere ishobora kugushimisha cyangwa ariko abagabo mukwiye kumenya ko yavyaye akagi gitoke n'isombe n'imifupa kwikuba kabiri birashoboka. Ariko nanone iyo tuvuze imiterere twe kuvuga iyo kubyibuha gusa. Hari umuntu yaje kundeba arambwira ati rero mfitanye ikibazo n'umugabo ntajya yiborosa. Turangiza ku kisombe n'imiceri tugahita tujya mu cyumba agashaka ko musoma kandi atiborosa. Hari n'abandi nabonye iyiborosa mbere yo kurya
yabyo zahita yiborosa ntabwo biborosa mbere biborosa nyuma barangije kujya nawe hita ubona umuntu yari bitoke n'isombe n'umukanwa humura n'abashaka na bizu koko uzi ko ari igihe umuntu arongorwa akabyara gatatu agifite brosada yatahanye mu bishingiranwa nuko nawe ibaza ibyo bintu ubundi brosada ntirenza amezi atatu yikabije none uracafite iyo washingiwe ufite koko hari n'abandi bigeze gupfa ngo umugore ngo urumva ngo ngiye ngo mfite ikibazo ngo madamu ngo ntegeka koga kabiri ku munsi nyine kera wasasisha amaguru none yazanye amashuka y'umweru yajyamo amutozeza wishimiye imiterere ye iyo tuvuze imiterere hari n'ukuntu mujya mu bantu duheruka gusohokana n'umuhungu wanjye tujyana ahantu muri hoteli imwe haza umugabo w'umusirimu noneho atwicara iruhande arafungura twazwe kunanirwa kumwicaye n'ukuri noneho mbaza uwo muhungu wanjye ndamubaza ibi bintu uyu mugabo ku myaka nka 65 afite wamubwira ngo nahinduka afunge umunwa abyemere ibi natigishijwe na nyina ari muto ntabwo yabyiga kuza noneho mugiye mu bantu arajya adafunze umunwa oke reka twihute uba wumva uwo mushimisha ibyiza byose ari we wabikorera hanyuma wumva wishimiye ko ari we wabaye umugabo wawe abantu benshi bafite deception kubera ko ibyo bari bategereje kuzakorerwa batabibonye hanyuma akabazo rero uba ubyutse mu gitondo ugasanga ufite amahitamo yo guhitamo undi mugore cyangwa undi mugabo bitari icyaha hanyuma uwo ni kumwe niwo wahitamo cyangwa waba umukiza hari ubwo ubona akiri mwiza iyo urebye ukwasa hari ubwo ubona akiri mwiza urumva ushaka gukomeza urukundo nawe cyangwa urumva wasubira kuri ex ku mu ex wawe yaba yaragukinguriye icyumba cye cy'ibanga akubwira ibiri ku mutima hari ubwo ajya kubwira utujambo twiza tw'urukundo hari ubwo akubwira utujambo tw'urukundo na ukwiye kuba muganira ku rukundo rwanyu Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.